kwizina ry'Imana Data n'Umwana na Roho Mutagatifu. Amen. Nimuhumure bana b'Imana, turarinzwe, nimugira ubwoba. Dore amasomo matagatifu tuzirikanaho none kuwa kane cy'umwaka wa 2025 umwaka bisanzwe tariki 26 Nzeri 2021. Isomo rya mbere rijye mu gitabo cy'umuhanuzi Hagayi, umutwe wa mbere, umurongo wa mbere kugeza kwa 8. Mu mwaka wa kabiri Dariyusi ari ku ngoma, ku munsi wa mbere w'ukwezi kwa 6, ijambo ry'Uhoraho ribwirwa Zerubabeli mwene Sheyariteyeri umutware wa Yuda na Yozuwe mwene Yehosadaki umuherezabitambo mukuru, barimenyeshejwe na Hagayi umuhanuzi agira ati: Uhoraho umugaba w'ingabo avuze atya, abantu baravuga bati igihe cyo kongera kubaka ingoro y'Uhoraho ntikiragera. Nuko Uhoraho atuma Hagayi umuhanuzi ngo abasubize muri aya magambo: ese mwebwe murabona ari igihe cyo kwibera mu mazu yanyu ameze neza, kandi iriya ngoro y'Uhoraho yarabaye amatongo? Noneho rero Uhoraho umugaba w'ingabo avuze atya, nimuzirikane neza ibyababayeho, mwabibye byinshi ariko musarura bike, murarya ariko ntimwijuta, muranywa ariko inyota ikaba yose, murambara ariko ntimushire imbeho. Koko uwakoze yarahembwe, ariko inyungu ayibika mu mfuka utobotse. Uhoraho umugabo w'ingabo avuze atya, nimuzirikane neza ibyababayeho. Ngaho nimuzamuke ku musozi, muzane ibiti, maze mwongere mwubake ingoro, kugira ngo mbone kuyishimiramo no kuyigaragariza mu ikuzo ryanjye. Uwo ni Uhoraho ubivuze. Iryo ni ijambo ry'Imana. Zaburi 149. Uhoraho ashimishwa n'umuryango we. Nimuririmbire Uhoraho indirimbo nshya, nimumusingirize mu ikoraniro ry'abayoboke be. Israheli niyishimire uwayiremye, abahungu b'i Siyoni bahimbazwe n'ibirori bakorera umwami wabo. Nibasengeze izina rye bahamiriza, bamuvugirize ingoma n'inanga, kuko Uhoraho ashimishwa n'umuryango we, ab'intamenyekana akabahaza umukiro. Abayoboke be nibahimbazwe no kumukuza, ndetse bavugirize impundu no kumariri yabo, bakore mu gahogo barata Imana. Ngirye ishema ry'abayoboke b'Imana. Uhoraho ashimishwa n'umuryango we. Nyagasani Yesu nabane namwe. Amagambo mu ivanjili ntagatifu uko yanditswe na Luka, umutwe wa 9, umurongo wa 7 kugeza kwa 9. Muri icyo gihe Herode umutware w'intara ya Galileya yumva ibyabaye byose biramushobera, kuko bamwe bavugaga bati ni Yohani wazutse mu bapfuye, abandi ngo ni Eliya wagarutse, naho abandi ngo ni umwe mu bahanuzi ba kera wazutse. Ariko Herode akavuga ati Yohani njyewe namucishije umutwe, none se uwo muntu numva avugaho ibyo yaba nde? Asigara ashaka uko yamubona. Iyo ni ivanjili ntagatifu. Herodi asigara ashaka uko yabona Yezu. Bakristo bavandimwe, Yezu Kristo akuzwe, nimugire amahoro. Amasomo y'uyu munsi aradushikariza gukora icyiza, byumvikane tukirinda ikibi cyose, ubwo tujye kuzirikana ku ngingo yo kwishimira ibyiza abandi bagezeho. Mu ishuri rimwe mwarimu aherutse guha abanyeshuri umwitozo, nuko arababwira ati Kalisa na Kamari barigana. Kalisa ajya guha mbere mu ishuri, none Kamari nawe yahize ko agiye kwiga bikomeye ngo nawe azabuha mbere ubutaha. Nuko mwarimu abaza abanyeshuri ati mwira uko bita uyu mugenzi wa gipfura wa Kamari? Bamwe bati ni ishyari ryiza, abandi bati Kamari ashatse kwigana ingendo y'undi yabivunikiramo. Nuko Kamari ageze mu rugo, nyina aramutonganya cyane uburyo Kalisa ari umwana w'imfubyi, mugihe se wa Kamari ari umuyobozi w'ikigo cy'amashuri, nyina we akaba umwarimu. Ngo kuki Kalisa amurusha mu ishuri? Nuko nyina aramubwira ati kugira ngo ube uwa mbere ni uko Kalisa yaba atakiriho. Hagati aho Kamari na Kalisa barakundanaga cyane batanasigana yewe. Nuko umunsi umwe Kalisa aza gusura Kamari asanga Kamari adahari, nuko nyina amunyura munsi y'urugo amuha ku biryo bikaranze, urukarango rwo mu Kinyarwanda. Kalisa kubera ubupfura bwe yanga kurya, ngo ategereje Kamari Grand Frere ngo basangire, kuko ntawajyaga wimundi. Kamari ahageze ngaho foro uko byarangiye, Kamari akurikije uburyo nyina yaje amukumira n'uburyo asanzwe amuzi bwo birumvikana, abona ko ibyo biryo birimo akantu danger de mort, uhegere nyine wapfa. Nuko abwira mugenzi we Kalisa ati nkurikije igihe umaze untegereje ijoro ryose, ibiryo bishobora kuba byagaze, ngwino tujyane muri resora nkugurire ka brochette ubundi dusubire ku ishuri. Nuko muri umwitozo mwarimu abaza abanyeshuri ati iyi ngeso mbi y'ababyeyi ba Kamari yitwa ite? Ese riracyari ishyari ryiza cyangwa ni ribi?
bavandimwe ntibavuga ishyari ryiza ahubwo ni ishyaka. Naho ishyari nyine ni rya babyeyi nyine ba Kamari bagize ipfunwe ko ari abarimu, ko ari abahanga, abanyabwenge, wari ku mwana wawe ukabata uwa mbere mu ishuri. Naho Kamari na Kalisa bo bafite ishyaka lozen courage ryo gutera imbere, rukundo. Kamari akabona icyo agira Kalisa nabi agakimukiza kubera Imana. Bakristo bavandimwe, muri amasomo mu kwishimira ibyiza abandi baba bagezeho, turaza kugaruka kuri amagambo abiri, ishyaka n'ishyari. Aho umuntu ufite ishyaka twamwita optimist, umuntu mwiza, wa wundi uharanira icyiza, agashima icyiza, akagikora, yabona ikibi nacyo agakigaya kandi agakirinda, bityo agashishikarira gukora icyiza, gushishikara. Urugero turufite mu isomo rya mbere, aho umuhanuzi Hagayi ashishikaza kubaka ingoro y'Imana, akagira ishyaka, lozen, le courage. Naho umunyeshyari we nka pessimist, uhora anenga, agapfobya ibyiza abandi bagezeho, indashima, umugambanyi, umwicanyi, umuhemu, wa wundi wigamba ibibi yakoze. Uru ni urugero twumvise mu ivanjiri rwa Herodi, ugirira Yezu ishyari ngo kubera ko Yezu yatangiye kumenyekana. Ese njyewe iyo hari undushije, iyo hari utangiye kumenyekana kundusha, iyo hari ubonye umwanya wa mbere, iyo hari ubonye promosiyo, mwakira nte? Ndamwishimira nkumva namwigana nkamufasha no gutera imbere, cyangwa ndamugambanira ngo ye kunsiga ubundi nkamupfukirana? Mu isomo rya mbere hamwe n'ishyaka afitiye ingoro y'Imana, umuhanuzi Hagayi mu kwitegura kwinjira mu gihugu cy'isezerano, ubwo ijyanwa bunyago ryari rirangiye, basubiye i Yeruzalemu, retour à Jérusalem, retour à Dieu, retour à la source. Nuko rero bakira Uhoraho ingoro, kujya kubakira Uhoraho ingoro. Uyu muhanuzi rero Hagayi arifashisha abantu babiri kugira ngo icyo gikorwa cyiza kizatungane, ni Zerubabeli na Yozuwe umuhereza bitambo mukuru. Nuko rero mu ijwi ry'Imana, umuhanuzi agashikaza umuryango wayo gukora ubutaruhuka mu kongera kubaka ingoro y'Uhoraho nta gucantege. Uhoraho ati, ngaho nimuzamuke ku musozi muzane ibiti, maze mwongere mwubake ingoro kugira ngo mbone kuyishimiramo no kuyigaragarizamo ikuzo ryanjye. Amen. Kugira ngo Uhoraho yishimire sa presence. Bakristo bavandimwe, twibuke ko ku bakristo ingoro, igisobanuro cy'ingoro atari imateriel yitubonesha amaso y'umubiri, ahubwo ni ingoro y'umutima. Tugomba kurinda ikibi cyose tukawurinda ishyari. Wa mutima wacu tugomba kurinda ikibi cyose tukawurinda ishyari, ubugome, ubugambanyi n'ibindi bibi byose, bityo Imana ikayishimira kwatura. Imana kwishimira gutura iwanjye. Ngira ishyaka rero ry'abana b'Imana, guharanira kubaka ingoro, guharanira gusukura imitima yabo, guharanira icyiza. Ishyaka, ishyaka mfitiye ingoro yawe nyagasani riramparanya. Bavandimwe, ntabwo Imana iturana n'abanyeshyari. Ishaka buri gihe ko twahananira icyagirira abandi akamaro, icyateza abandi imbere, mbese tugateza abandi imbere pe. Umuhanga ati, ishyari ni ryo shuri rya nyuma umuntu yiga akaba umurozi. Ye baba we, kuminuza mu kuroga, mu bugambanyi, mu bugome, mu ishyari, birababaje. Mubyeyi ngaho ibaze nawe, wasanga ugwije za diplome z'ishyari uzirunze iwawe, ubwenge ufite bushingiye ku ishyari, ngo barandushije we, nako nyine bwaba ari ubuswa, ukamera nka Herodi n'ubugome bwe, umunyeshyari twumvise muri ivanjiri. Ejo hashize twumvise uburyo Yezu yohereje intumwa ze mu butumwa kwamamaza inkuru nziza no gukiza. None ibitangaza bya Yezu yamenyekanye hose, Yezu yamaze kwamamara no mu ntara ya Galileya hose Yezu yahakwiriye. Yezu yamenyekanye, abantu bakize kubera bwa butumwa bw'intumwa. Nibwo Herodi umutware w'intara ya Galileya ahangayitse, umutima uri kudiha, ari kubunza imitima, yahungabanye bikomeye, ubwoba no gushidikanya. Ni nk'aho umutima wagiye mu nda, umutima nama wahindukiye, agiye mu rujijo rukomeye yibaza uko abigenza. Herode aho kugira ngo ababazwe n'uko yagiriye Yohani Batisita nabi akamwicisha, ahubwo atangiye kubyigamba, nuko asigara ashakisha uko yabona Yesu. Kwigamba ikibi babyeyi, aho kubabazwa n'ikibi wakoze ugatangira wigamba. Namwe murumva ko atari ukugaburira Yesu yamushakiraga, ahubwo gushaka kumwumvisha, ushaka kumwica. Herode utaratinye Yohani Batisita, birumvika ntiyatinya na Yesu. Ngaho nawe tekereza ngo Herode arashaka kubona Yesu, ni igiki amushakira? Ese bakristo twebwe twabuze Yesu, natwe tubunze imitima nk'uko Herode ari kubunza imitima? Ese nk'aho mukristo ni iki ujya ushakira Yesu? Wasanga ujya umushaka nk'aho musaza babaje bati, ngubu Imana uyibonye wakwifata ute? Arasubiza ati, nayica kuko yampemukiye ikanyicira abana, ngo niyo yabahamagaye da. Wowe mukristo ubonye Imana wayibaza iki? Wayigenza ute? Wayikorera iki? Wayisaba iki?
cyangwa nawe wasanga uri kuyihiga igihe uhiga umuvandimwe wawe burya ni Yesu uri guhiga Herode kubera inyota y'ubutegetsi ubuyobozi icyubahiro no gushaka guhishahisha ukuri n'ubutabera yafuhiye Yesu n'intumwa ze ibitangaza bya Yesu atangiye kubifuhira ngo Yesu atangiye kumutwara ikuzo ngo Yesu aje kumurusha no kwamamara kumurusha bityo Herode ngo ntiyongere kuvugwa ngiki kimenyetso cyo kutishimira ibyiza abandi bagezeho kutishimira ko Yesu yamamara kutishimira ko ingoma y'Imana iri kwamamara kutishimira ko mugenzi wacu yateye imbere ngo yadusize we ngo aradutaye we ngo aradukiranye we ngo abaye uwa mbere we ngo abana be baramukijije we ngo arandushije we mugenze gute koko noneho yamvugo ngo ubiba amakimbirane asarura inzangano naho ubiba amahoro asarura ubutabera ishyari n'ibi bavandimwe natwe tugire bagenzi bacu ishyari tukabahigahiga duhinduka aba Herodi tukarwanya Yesu tukamuhiga kandi turi abakristo kandi byaba Yesu ari muri uwo mugenzi wacu turi kugambanira tuzirikana ko Yesu nk'ababaye bakamuhiga bakamugira ishyari nawe ajya ku ruhande rw'umuntu wese urengana kugira ngo murengere amurenganure nuko rero muri ryashuri ryacu twahereyeho Kamari na Kalisa bombi baje kurangiza amashuri yabo ya kaminuza Sawa Kamari yaramaze kuba umusaza asigaje igihe gito ngo ajye muri pansiyo ariko agaharanira ko uwo mwanya we ari umuhungu we uzawegukana akamusimbura ariko rero Kalisa kubera ko ari wari umuhanga niwe bahaga amahirwe ko ari buzasimbura uwo musaza kuko yari umuhanga ari nawe uwa mbere ubwo abo bana bombi bakoreye isaje kuri icyo kigo kwimenyereza Sawa Kamari agaha Kalisa amanota make cyane akanamusebya ngo yitwara nabi ngo kugira ngo uwo mwanya atazawegukana ashaka ko umuhungu ari uzatambuka nuko Kalisa yadepozaga wa musaza agakuramo ya dosiye akayishyira ku ruhande bigena inshuro nyinshi Kalisa yibura ku rutonde rw'abatsinze ikizamini cy'akazi umunsi umwe rero umuzungu ajya kugenzura icyo kigo ushinzwe no gutanga akazi kuri icyo kigo agahora abona iyo dosiye ya Kalisa barayishyize ku ruhande barayijugunye agira amatsiko yo kuyisoma no kumenya nyirayo nuko ayitwara iwabo mu Burayi nyuma yo kubona ko Kalisa ari umuhanga ngo kugira ngo azajye kumukoresha mu ruganda rw'iwabo rutera imbere ese babyeyi imbere yuko Kalisa agenda mu mahanga yakora iki aba yamenye ibi byose umuryango wo kwa mushuti we Kamari bamukoreye bamwe bati uyu muryango yasiga ukomanyirije cyangwa bihimuyeho nuko Kalisa mu mikurire nk'umwana w'imfubyi yari yaragize umugisha abaterankunga bari baramwubakiye inzu nziza nuko mbere yo kugenda agiye mu mahanga kujya gukora muri rwa ruganda ahamagara Kamari n'iwabo nuko arababwira ati mwababyeyi mwe iyi nzu ndayo yasigiye nimwe nayiteguriye nk'amasaziro yanyu ahasigaye ngiye ku kazi abagira neza banteguriye nanjye nzajya mbibuka ningerayo koko Kalisa ageze mu mahanga muri rwa ruganda ashakiraho umushuti we Kamari akazi ubu bameze neza barakora neza babayeho neza babyeyi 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 ese uri nk'uyu mubyeyi se wa Kamari wagiye witambika muri dosiye zose za Kalisa akayikura mu zindi zari ku murongo w'abagomba guhabwa akazi akayijugunya wajya kubona ukabona gusiga inzu y'amasaziro kandi wahora kumuhigahiga wakwigwahe n'isoni nizere ko wazarinda upfa nta wongeye kugirira ishyari nta wongeye kugirira nabi ibaze gutega umuntu umutego urupfu agasimbuka wamuroze agasimbuka babyeyi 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 nguko uko umwanzi agucira kobo agira ngo gutabemo ntiyongere kwegura umutwe ariko Imana ikagucira kanzu igira ngo kunyuze mu nzira zayo nziza ikurokore igukize inzira z'Imana n'agatangaza muvandimwe ntugati igihe ubabazwa n'abantu bakugendaho ubabazwa n'abantu bakuvuga nabi ubabazwa n'abantu bari kuguhemukira bakubihiriza bakuvangira bayobya dosiye zawe hari ubwo uko kubika dosiye yawe bakayishyira ku ruhande ariyo mahirwe yawe burya umuntu arakujugunya wajya kugwa ukagwa mu biganza bya Yesu ibiganza by'Imana kubera ikibwa buhangage bw'Imana mu mizi irindwi y'ibyaha ishyaririza ku mwanya wa gatatu bakavuga ko umuti w'ishyari ari urukundo rwa kivandimwe nguko muvandimwe uramutse umenye ko hari abantu bari kuguhigahiga icya mbere wakora ntabwo ari ukubishyura cyangwa kubihimuraho ngo muhangane icyo gihe nawe ntaho waba utaniye n'umunyabwenge uruka ku musazi ngo yamututse ahubwo kumuhima neza ni no kumugirira neza ukamusigira inzu y'amasaziro babyeyi ishyari ni umuvumo pe Herode yagiriye Yesu ishyari kubera ibikorwa byiza Yesu yarakoze ibitangaza gukiza abantu ibaze nawe umukristo impamvu Yesu atamwihimuyeho ngo bahangane ni bya bindi nyine by'uko umusazi yatombotse ukamutombokaho ngo kandi uri umunyabwenge wowe uratemba mwababyeyi mwe mwabayobozi mwe niyo mushaka amasaziro mwirinde ishyari ishyari ni ribi ushobora kuba uri kwanga guha promotion kwanga kumuteza imbere
upfukena amadosiye ye ariwe uri kuzagusazisha neza saza neza ababyeyi ushobora kuba uwo ngo uri kugambanira ariwe wari kuzakurokora akagukiza akakuvura akakwitaho waruzi ko umugambanyi nawe apfa bamugambaniye nyagasani Yesu ngirira impuhwe mbabajwe nuko nataye igihe muri za munyangire ngatakaza igihe mbiki ishyari ntegura imigambi mibisha y'ubugambanyi ubugome ishyari aho kugira ishyaka rya kiliziya yawe mbiba ineza mu bana bawe uyu mwanya mpfukama imbere y'ubwiza bwawe ngongera usukura umutima wanjye ukere kukwakira ukere kwakira ibyiza abandi bagezeho bityo nishime ineza ugirira abandi mbabare n'abababaye nishimane n'abishimye dufatikanye n'abandi gusingiza izina ryawe wowe nyagasani udukorera ibitangaza buri munsi bityo mpora n'inyota yo kugushakashaka no kukurarikira buri munsi nyiribambe ndaje unyakire Yesu nyirimpuhwe amen mwese Imana ibahe umugisha Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu amen Padiri Masumbuko Ladislas wa Diyosezi ya Cyangugu.